umutumirwa w'umunsi mu kiganiro amahumbezi. Nongeye kugusoza ukomeje gutega amatwi Radio Rwanda nkuko byumvise tumaze kwinjira mu mwanya w'umutumirwa. Ndi Epa Ndungutse. Kuri uyu munsi umutumirwa wacu ni Apotre Joshua Masasu, akaba ari umuyobozi wa Restoration hano mu Rwanda ndetse n'ahandi hirya no hino ku isi. Iri tuhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Urakoze. Mu gutangira ndagira ngo wenda dutangiremo twibwira ku buryo burambuye. Masasu ni izina rizwi ariko wenda abantu bakeneye kukumenya ku buryo burambuye. Amazina yanjye mu buryo burambuye wa mugani nitwa Ndagijimana Masasu Yoshua. Ndi umugabo wubatse, umugore umwe nkuko Bibiliya bisaba, n'abana 5. Navukiye hano mu Rwanda, hanyuma amagume wa mugani w'abarundi cyangwa se byabaye mu gihugu nkurira hanze mu gihugu cy'abaturanyi cyitwa Congo Democratic. Hanyuma y'imyaka 35 ku buntu bw'Imana integeka kugaruka hano mu gihugu, hanyuma integeka no gutangira umurimo wo gusana imitima. Niho ijambo restoration cyangwa ritangiriye, hagati aho n'urugendo rurerure. Wenda ubwo mwavutse ryari? Mu myaka yanditse wa mugani baragira imyaka yanditse n'itanditse, ariko officially navutse tariki 19 kwezi kwa 12 1960. Muvukira hagana neza? Rusizi, karere ka Rusizi, hafi Kamembe, Rwaye aho ngaho hafi. Amashuri mwize n'ayahe mwayize? Urumva ko nagiye Kongo nkiri mutoya cyane, niyo nize amashuri yanjye hafi yose. Niza amashuri matoya primaire Kongo nyine, secondaire nayo mu Kongo na university. Nize section ebyiri, nize ibintu bya engineering mu bya communication na telecommunication electronique. Hanyuma nza kwiga na communication cyangwa se na biblioteconomie cyangwa documentation. Tugarutse inyuma ukiri muto, Masasu ni kubyo mwibuka yari umwana umeze ute? Umukobaganye of course. Naro umwana muto nk'abandi bana bose, ariko undi muto urumva ko iyo ugiye mu mahanga ukaba n'impunzi ugomba kwirwanaho. Ugomba kuba hari uburyo abana bagutoteza cyangwa se abo mu bana bumva bapfobya uburenganzira bwawe, bigatuma rero developa cyangwa se wiremamo ikintu cyo kwirwanaho, ukumva ko ni watuza baragukandagira gutyo. No bigatuma rero ibyo nabyo mu environment cyangwa se umuntu yakuriye bimuremamo imyitwarire runaka, nabyo biri mu byatumye mukubaganye ku buryo mu myaka 14 15 ajya gukora karate cyangwa nshobora kwirwanaho ndwane n'abandi basore tubana, bese atankanda ajya kundi umunyarwanda ko byari bigayitse icyo gihe. Ubwo karate mwamufutuhe mukandara? Nyuma mfite imyaka 18 19 nagize umukandara wirabura, ndetse ndakujya na dan ya kabiri mu Shotokan style, ya style ya Japan gutyo, ariko hanyuma icyo gihe hafi aho ni Imana yamfatiye gakiza. Bivuze ko utakikina ubu ngubu? Oya, ntabwo ngikina karate kuko mu buryo bumwe bayita ngo ni arts martiaux cyangwa se imikino ijyana na Mars mu bazi amateka ni Imana, ni ikigirwamana mu buryo bumwe. So rero urumva ko harimo imirimo imwe n'imwe isa n'iy'umwuka, ariko atari umwuka wera, hari imyuka kuko uraramutsa urunama, hari imirimo rwose umukristo usobanukiwe atakina muri karate. Nakora physical, culture physique, sport yindi cyangwa se inangurangingo n'ibindi, ariko sinakora karate kuko uburyo bumwe harimo dimension y'umwuka. Ndacyari ku buzima bwawe ukiri mutoya, hari ukuntu usanga umuntu hari ubuzima yakuriyemo ariko bwamukomereye, ibintu byamukomereye atajya yibagirwa mu buzima bwe. Nkamwe byabakomereye wenda kimwe mwari munagikomoje, ibindi byabakomereye ni ibihe? Urabona kiriya kintu cy'ubuhunzi kiragutse cyane, kigiramo n'ubukene no gupfobwa akaranga muntu nkawe, mbese ukumva nta gaciro ufite, ukumva abandi bana bafite uko bakwiga wowe ntiwakwiga, cyangwa se ukihisha, ukiyanga, ukwihakana, ukabura ID, mbese ukagenda umitse umutwe uti yakira, n'ibindi byinshi cyane. Of course ubwo bijyana n'icyo kintu cy'ubukene, cyo kwifuza ibyo utageraho, yewe n'ibindi byinshi cyane, no kurwara kuko condition ziba zoroshye rimwe na rimwe, cyangwa se ndumva cyane icyo kintu cyamartse ubuzima bwanjye, kumva ntakiriwe, ntari iwacu,
nta zina ufite, ubuhanga bwawe no kwitanga hari aho bigarukira, kwa kundi wa mugani utsinda ishuri ariko kumva ko hari amashuri ntabwo utajyamo kuko uri umunyarwanda kandi u Rwanda narwo urwo ngurwo ntirukwemeye, naho ngaho uri mu mahanga nayo ntakwemeye, ukaba uri hagati ukibaza uruwande. Hari ibintu byankomerekeje aho ngaho byankandamije kandi umutima wagize rero ukishora mu byaha nko kwiyahura mvuge gutyo. Wigeze ugerageza kwiyahura? Ndoya kwica wenda hoya, numvaga ari ntabwo ari ubundi arindi siniko nabyita mu Gifaransa lâcheté cyangwa se ari nko kubura ubugabo, ariko nanone kwiyanga no kutiyakena no kundi gupfa uhagaze. Buriya abantu biyahuza inzoga babiyahuye mu buryo bumwe, kwiyahura so kwishyira umugozi gusa ngo upfe, nene ukora ibintu utabikora kuko ubishaka, ukabikora umuntu ukara mu nzoga rimwe kabiri gatatu ukandavura mu busambanyi, uburyo mbese hari uburyo bwinshi bwo kwiyahura, navuga mu buryo wenda butari kwirasa cyangwa se kwijugunya ku nzu no gutyo, ariko ndiko nakwita ko hari ibintu byinshi nagendeyemo hari bisa n'ubwiyahuzi. Buriya akaga no kuremererwa hari ibyo bifasha, birakwigisha ibintu bimwe na bimwe cyangwa bikakuremamo ubugabo. Urugero, twebwe abakuru bacu dusangiye ikibazo cy'ubuhunzi, iyo wahuraga n'umwe arakubwiraga ngo ushaka ko wigira nk'umunyamahanga ntabwo uzi ko utari iwanyu. Mu yandi magambo, abandi bana tungana bakaba batsinda amashuri na 60 ariko akakubwira ko nibwo wabonye 80 uwakubanjije se we ninde. So hari ikintu kikubwira ngo wirememo ubutware burusha bw'abandi mungana, wo guteta, wo kugira. So ako kaga nako katumye n'ubu ngubu nta kintu uzi gukora igice. Masasu nimba ari gusenga mba nagiyeyo, cyangwa se wenda niyemeje, nimba ari n'igihe nari umupagani wuzuye rwose, wuzuje ibyangombwa, niba ari ukunywa, nimba ari gusohoka, nimba ari udukobwa, nimba ari kugira, nta kintu nkora igice. Ariko hari uwo mujinya wo kugira. Ikindi nacyo hari ubutware cyankunzemo bwo gukunda igihugu no kumva ko kuba wagira ID na nationality utabeshye iva ku Mana ari umugisha w'Imana rwose. Uyu munsi kuba naharanira no gukunda igihugu cyanjye harimo n'icyo kuba narakibuze, nabyo urumva ko ako kaga kubura igihugu kaguhesha ubundi ubutware n'ishyaka ryo gukunda igihugu cyawe, no kukiharanira no kugiheka mu masengesho n'ibindi mirimo yose. Iki nanone nabonaga imbaraga zanjye zipfa ubusa, nshaka ideal, ikintu kama imbaraga wese cyo wakwitangira. Uyu munsi rero bituma kwiyegurira Imana kwanjye numva rwose ntaho mba nitanga ntitangiriye, kuko icyo gihe naburaga icyo nakwitangira nyacyo gifite ubushobozi. Iyo bambona mu ishyaka n'umwete harimo umurage w'icyo gihe gikomeye cyo kuba imbaraga zawe zipfa ubusa. Noneho iyo ubonye icyo zamara cyangwa impamvu nyayo rwose uriyahura ukitanga rwose. Consecration yanjye uyu munsi ifite motivation yo kuba igihe kimwe narabuze icyo nakwiconsecrate ngaho, cyangwa icyo nakwiyegurira, cyangwa icyo nakwitangira, cyangwa icyo napfira mvuge gutyo. Hanyuma ubu turakubona uri apotre waje gukizwa. Wakijijwe ryari? Wakijijwe ute? Ese mbere yo gukizwa Masasu yari umuntu umeze ute? Nari umusore rwose navuga wiyahuza ubuzima, cyangwa navuga gutyo agacupa, cyane iwacu umurage wari uhari koko gusinda, wo kunywa, navuga n'icyaha cy'ubusambane cyangwa cy'ubuhehesi cyo kugenda mu gutyo kwandavura, no kwinezeza, ndetse na siporo nabivuze. Icyo byarandangaga cyane. Ariko nanone wagenda ubizamukamo ukagenda, hari igihe wibaza, iyo uri umuntu navuga Imana agira ubuntu bwo gutekereza no kugira ubwenge, hari igihe usanga ibyo uzi byiza, ibyo utekereza bizima atari byo ubamo, ukumva harimo nka contradiction, mbese nko kuba nk'umuruga abangabo. Ndatekereza ibyiza, nzi ko bigomba kubaho ibyiza kandi bikwiriye, ariko ndiho mu buzima buhabanye n'ibyo byiza. So iyo ntambara muri njyewe yaje kuntera inyota yo gushaka kumenya ese ubundi umuntu yabaho gusa wamugana amahoro yavoma mu nzoga? Ese ubundi ko siporo n'inzoga bitajyana, cyangwa se ubusambanye n'inzoga bitajyana no kuba sportif no kugira ubuzima budafite umuze,
noneho ugasanga ese kuki ntahagarika ibyo bintu, so ukabona imbaraga z'icyaha zirazamuka muri wowe, ariko nanone ugasanga kikurusha imbaraga. Burya gushaka ntibihagije, ifu no gushobora. Umunsi umwe gutyo mbona ndetse ndibuka challenge, ndeba umusore twiganaga, njya mu cyumba cye, mbona arahagurutse afunze televiziyo hagati ya filime cyangwa movie iri hagati ayireba, arayihagaritse, numva ndatomboka ndi mu cyumba cye, ntabwo ari icyanjye cyari icye. Noneho ndangura ijwi cyangwa nzamuye ijwi, arambwira ati se ko kuvugira hejuru kandi uri mu cyumba cyanjye, urareba televiziyo yanjye, nyihagaritse ari iyanjye, ku kibi kizi icyo bigutwaye. Ariko arambwira ati cyambere ninjye ureba televiziyo ntabwo ndeba, icya kabiri shatse kuyihagarika ndayihagarika. So arongera ati kuko amasaha yo gusenga ageze. Iryo jambo kumva umuntu yagira capacity yo guhagarika ikimushimisha, numva afite ka self control, kwifata kurenze uko nifuzaga. Nkamureba ngasanga mu bya siporo ntabwo ashobora, ariko uwo munsi numva ko hari umwuka wera, hari Imana, hari Yesu ushoboza abantu batakoze siporo, hari inafite kugira ikintu bita self control, kwifata. Kandi kwifata ni ikintu buriya gikomeye cyane. So uwo munsi numva mfite amatsiko yo kumenya how he did that. So yakumbwira ibya Yesu, ariko numva Yesu se yashoboza. So nza kugera igihe kimwe njya mu kabare, umuntu tuganira ambwira iby'umuvandimwe, namubwiye umuvandimwe izina, arambwira ati yari inshuti yanjye, ambwira ibintu, hanyuma arambwira ngo agakiza ni Yesu muri wowe. Iryo jambo Yesu muri wowe nari nzi gusa ko umuntu yakira Eucharistia n'ibindi, ariko Yesu in, numva koko ikibazo mfite ntabwo ari Yesu hamwe nanjye. Mbona ko itandukana ari uko tujya guterana, Yesu ari hagati yacu ariko atari muri twe. Gusanga ari ikibazo cy'agakiza nuko bagashaka iruhande, ariko agakiza ni Yesu muri twe. So umunsi arancalenginga, njya musarani pe, umusarani kandi wa boîte, ntabwo hari heza cyane. Ndapfukama mbwira Yesu nti nimba uriho koko uyu munsi unzemo kandi uhindura ubuzima bwanjye, sinzi uko uzabigenza. Ariko so from that time n'ikindi gihe nayongeye kugenda bambwiriza, ariko nicyo namenye ko Yesu agomba kuba muri njyewe. So kuba menye icyo kintu koko yanjemo, kuko ntabwo abeshya, aravuga ngo arakomanga ni wafungura arinjira pe. Kuva uwo munsi natangiye kugira amahoro muri njyewe, numva ndiyakiriye, numva ndaruhutse, numva nari maze imyaka 8 ntanywa amazi. Yavuga ngo amazi nawe koga sayo kunywa wa mugani, ntangiye kunywa amazi. So I start enjoying life mu buryo bumwe. So rero Yesu tukamatana dutyo, urumva ko aho hari muhe mwaka ubwo 8 gutyo, gitangiye kugeza ubu ngo imyaka 30 na hafi 5. Iyo experience yaramperekeje n'uyu munsi, ntabwo ndihana kuba narihanye. Hanyuma rero waje no gutangiza itorero rya Restoration, byaje bite? Igitekerezo cyaturutse he? 84 ubwo imyaka 10 mbere ya genocide, imyaka nk'ibiri 3 maze kurangiza amashuri yanjye. Icyo gihe nagakiza, Imana yasabye numvishije inyota yo kuza ino mu Rwanda icyo gihe na Burundi, kuko numvaga nshaka adventure, gukora ahantu hashyashya, ngira ikimirimo nakora. Urumva ndi young, ndi engineer mu bya telecommunication, bya televiziyo, bya station ya bise bitumanaho. Numva nje mu Rwanda wenda nk'igihugu gishya kiyubaka, kigire ariko harimo na nostalgie. Urumva 20 na icyo gihugu ntakizi kandi cyitirirwa twebwe, numva kameme napfa gucayo. Hanyuma ngeze hano mu Rwanda nza gusanga challenge ebyiri nk'umurokore. Cyambere basabaga gushaka indangamuntu, ariko ibihimbano hano Kigali. Kandi rero barambwira ngo ni najya ku isoko navukiye cyangwa se Rusizi, baza ninjya mu nzira nyazo gushaka indangamuntu ngo bazamfunga imyaka amezi 6. Icyaha ngo no kuba waratinze hanze nta mpamvu. Icyo gihari sinzi bategeko, bafungaga abantu bose bashakaga nko kugaruka, bakabaziza ko ngo batinze hanze nta mpamvu. So iyo mpamvu rero urumva ko so bakangira inama rero gushaka impimbano. Nanone nari maze gukizwa, ibihimbano rero n'agakiza ntibigendana. So bituma rero mva muri iki gihugu maze icyumweru kimwe gusa. Nakoze n'ikizamini, hari habaga abantu bakoraga amaradiyo bita ngo Mera. Nari nakoze na test, ndetse basigara bampamagara ngo nzaze kukaza, ariko naragiye kera. So ndagenda ngaruka, nibwo nageze hariya
mu bigogwe hafi mbona intusi nziza cyane, numva umutima urakubise cyane, Imana isa n'impumekeye, numva rwose numva hari ukundi mbaye. Ni nk'aho umwuka w'Imana avuze ngo hindukira urebe. Ndareba nzeba intusi nziza zituje ziteye neza zashashe utwatsi hasi, numva ijwi rimbwira ngo iki gihugu nawe ni icyawe kandi nzakigororamo, sinzakureka kugeza nsoje umurimo. Twibutsa abantu hari muri 1994 ni ukuvuga imyaka 10 exactly ya genocide. Ambwira n'ikintu, arambwira ngo abari abanyarwanda uhunga ku icyo gihe numvaga nyuzwe no kubana n'abanyamahanga gusa, navugaga amangara meza ahiye, ibiswahili n'ibindi, ariko ikinyarwanda cyari gike no kujya abanyarwanda bari bike cyane cyane kuko batotezaga bakijijwe, kuko inshuti zanjye zose umva zari mu Kayuga kandi urabizi ko abanyarwanda bazi kunenga no kugira no so numvaga mbahunga, nkumva nishimiye kubana n'abanyamahanga bakijijwe, mbese n'imico gutyo. Imana irambwira aho ya rwose ugomba guhindukira ukagira umutwaro wa bene wanyu, ukagira umutwaro ko bamenye Imana, kuko ibyaba byose n'ibyabayeho n'ibizabaho bizavana n'ubusabane bwabo n'Imana yawe. So you have, ntabwo ari se kumpana uko wamenye Imana nyayo yaye, wamenye umukiza n'umucunguzi ukamutunga, genda umvuganire no mu banyu. Nebuka ijambo rivuga ngo nta muhanuzi mu babo, ariko ari ijambo muri Bibiliya rivuga ngo nta muhanuzi wakirwa neza mu babo. Mu magambo, nubwo batakwakira neza ariko ufite guhanura, ufite kuvuga mu banyu. Naho rero navuye aho njya gutangira umuryango bita Jerusalem Ministry, ariko umutwaro kugira ngo ni gute nanjye nashitse ubutumwa ku bacu nk'uko Imana yaremye Petero imugira intumwa ku Bayuda, Paulo imuha amavuta yo kuba intumwa ku banyamahanga. Ariko nkajya numva aho saki wacu sakazo n'iki, ariko nza kubona Imana insobanura neza ko Imana ishobora guha umuntu kuba intumwa mu babo nka Petero. Buriya ni Petero ari intumwa, ariko kumwihariko yari mu Bayuda. Hanyuma Paulo yari intumwa ariko afite amavuta y'abamahanga. So numva rero ko samuhandi nka Petero mu buryo bumwe hari icyo nzakorana n'abanyarwanda, kuko ntabwo ari kumpanuka ndi umunyarwanda, nubwo nzabera umugisha amahanga, ariko nanone nzaba mpagurutse ndi mu Rwanda n'abanyarwanda. So ndagenda rero negeranya abanyarwanda bamwe na bamwe kugira ngo babwire ubutumwa bwiza, bakanyumvira abandi, bakanseka abandi. Ntibiba byoroshye kuko ntabwo mfite background y'idini, ntabwo ndi umuporoti, ntabwo ndi urumva, kandi n'abandi bari bivumbuye ku Mana kubera wa mugani yarabahemukiye, yabavanye mu gihugu cyabo, bivumbuye kuba padiri, bakavanga padiri n'Imana, cyangwa se ku bantu bitirirwa bayihaye Imana, kuko hari igihe abantu usanga barazinutswe, baravumbuye, kandi mu buryo bumwe baravuga ati abitirirwa Imana ko batubera urugero rubi, bayishuduye. Ariko gutandukanya Imana n'intumwa mbi z'Imana, gutandukanya Imana n'abayitirirayo, nacyo n'ubundi bwenge n'urwego. So tusangira ministry ita Jerusalem Ministry, wenda amburiye amagambo menshi, ntiyaje kubyara actually Restoration Church, kuko delegation yaje, twaje tuva turaza rero tugeze na delegation ya Jerusalem, niyo yaje gutangira abantu batanu. Turaza rero nibwo twatangiye, Imana itegeka ko tangira umurimo mushya wo gusana imitima. Urumva hari impamvu yari yasenyutse, ni gutyo umurimo watangiye. So kugeza ubu ngubu turasana, ariko tukanabatoza kuba basanyi bamaze nabo gusana ubwabo. Ubwo yafashe izina rya Restoration ryari? Uwo munsi 94 July tutangira kujya dusenga nk'amezi nk'abiri. July irangira hafi August, nabara ko ari nko mu kwezi kwa 8 kwa 9 kwa 10, twajyaga dusenga nka Serire Kacyiru. Ni gutyo umuryango wavutse, mbese Evangelical Restoration Church, mbese gusana igihugu cyangwa se imitima tuyisanisha ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, cyangwa se Evangeli wa mugani. So hatangira gutyo amezi abiri yo gusenga no kwenye Serire. Hanyuma tariki 16 z'ukwezi kwa 10 ku mugaragaro dufata badutiza iriya nzu yari Mijema kera Kimisagara, niho twatangira umurimo kugeza n'ubu. Nyine byari amashami. Ubu ngubu dufite amatorero mu Rwanda hafi 80 ashinze, kandi umurimo abandi bantu hafi 30 baterana munsi iyo ministro. Twaranambutse Kongo n'ahandi muri hanze. Ni Kongo amatorero nka 13, mu Burundi dufite branches, twari tutangiye South Sudan, Iburaya, Amerika hari some branches nka sister churches, hanyuma na Nairobi na Kampala haraka muri mutoya turi kureba ko twahotera imbaraga mu buryo bukomeye. Ariko twashatse kwibanda cyane muri aka
ceka kitwa Kibiyaga Bigari. Wenda nkiri aho ngaho abantu bajya bibaza impamvu mwavuye Kimisagara no mukaza hano i Masoro. Ya Masoro turumva Kimisagara niyo nyina wabo, twaratangiye hanyuma Kimisagara igenda ibyara izindi, dusanga umurimo w'intumwa dufite watugora kuba abashumba umunsi ku wundi. Niyo mpamvu twashinze umushumba kugira ngo bitubohore gukora umurimo w'intumwa. Niho twashinze uriya mushumba wagiye Mukwiza Simeon, hanyuma ariyobora imyaka 10, ariko hagati aho ngaho nk'imyaka 9 nyuma yaho twasanze ari byiza ko twagira ahantu dutanga indi model cyangwa se nka navuga indi aho natwe ari ngombwa ko bya bindi twigisha abantu cyangwa yashusho y'itoro dushaka gutanga nka branch hari aho tuyaplika tuyikora nka model. So niyo mpamvu twavuye Kimisagara tuza Casabonita gukodesha, turahakora umunsi ashize kuba 2013, ubu tumaze imyaka 13 kuva Casabonita. Rero niyo yaje kubyara hanga Masoro, ariyo twatangiye ari ndumva ari nk'ishami rya 37. So urumva twatumaze imyaka 10 dushinga amatorero, ariko twumva hangaha twahaba kugira ngo tuhagire nka modo cyangwa se nka ubu niyo hasa naho hatubereye dukota uburyo navuga bw'isi, cyangwa se aho twakora application ya vision, kuko haregiye ubwira umuntu gukora ikintu ariko ni byiza kumwereka wagikoze wowe. Ndetse tutangira itorero twe turishumba ubwacu, twebwe ubone twara cyo gihe mu myaka 10 ya mbere ntitwashumbaga. Urumva ko umurimo w'intumwa no mushumba biratandukanye. Icyo gihe turi tukora umurimo w'intumwa twagendaga gusa dushinga itorero, ryatangira gufata ishusho mukarishyiraho umuntu akarishumba, mukajya ahandi gushumba. Rero numva ko icyo gihe twaje ahangaha, twaje cyangwa se Remera, itandukanye ko twiyemeye kuhaba for a while. So turahaba turashumba imyaka hafi 7, hanyuma rero tuza kwibonera umushumba ari we Mama Lydia umunsi ku wundi. Nibutse abadukurikiye ko turi kuganira na Apotre Masasu, niwe mutumirwa wacu kuri uyu munsi. Turi kuganira ku buzima bwe ndetse n'ubwitorero yatangije, ariko tugenda tunagana ku musozo. Ndagira ngo ngaruke kuri ikintu cyo gutangiza itorero. Muri iyi minsi usanga abantu bavuga ngo gutangiza itorero ngo ni nka business cyangwa se n'uburyo bwo gushakamo amafaranga. Ibi namwe murabyumva, ngira ngo ntago ari ubwa mbere waba ubyumvise. Ubivugaho iki? Ese ubyumvise ubyakira ute? Abantu buriya abantu hamwe ntibaba babeshye, ariko handi nabo haba harimo abantu babivugana ubikabyo. Nanone wa mugani ngo umukobwa atukisha bose. Ariko kuvuga ko itorero ritangira gutangira itorero ari business ukakonkluya ko nta murimo w'Imana, nko kuvuga ngo nta muntu w'Imana muzima baho, nta torero ry'Imana ritangira kuko Imana yavuze, byose ibyo nabyo no gufatiranya ibintu ukabikuguta hamwe. Iyo umuntu yakoze ikintu kitari kizima ntabwo wakwica institution. Itorero ry'Imana ni rizima, abantu b'Imana baracyariho rwose, ntabwo wavuga ko batangira kubera business. Kuba itorero riba managed nkuko business yindi yose iba managed, kuba itorero ari abantu arishyira hamwe, ari ukwegerana kw'abantu bikeneye amahame y'ubuyobozi nkuko hanze twubutwa n'ubuyobozi nkuko hanze bikorwa. Icyo rwose ntabwo ariko kuvuga ko abatangira bose bari motivated. Ndumva reka mvuge ryacu ubuse twatangiye dushaka business na demikino ku kazi, bampaye promotion ikomeye cyane. Ni nko guhomba abapastori dufitanga, hari abava mu kampani akomeye, haroyoboraga hafi warongije ubera BR, ariko hari umushumba hangaha, hari nko kwica ubwitange, kuvuga ko nta abantu bihimana bose nta bwitange burimo, ahubwo ni inyungu. Icyo ni igitutsi. Kubikora nka conclusion ni igitutsi, ni nko gusuzugura Imana n'abayo. Ariko nanone tutemeranye ko nanone kuhakana ko hari abantu kubw'inzara n'inda yabo n'inyungu babikora, nanone byabari nkuko haba gatutsi. So kuba haba abantu batangira itorero baribonamo inyungu birahaba, ni nkuko ariko utafata exception ngo igire conclusion general. So ibyo iyo conclusion nge sinyemera rwose ko barahari, ariko ntabwo watwitirira abo bose. Ni nkuko wafata umuntu ukoze icyaha ugahindura ko nta muntu muzima ubaho. Ibyo ndumva rwose ntabwo ari honest. Hanyuma mu minsi iri imbere cyangwa se mu ntumbero zanyu, mu nzozi zanyu, iri torero murifuza kurigeza he? Icyambere cyo abantu bagira icyo bumva bagambiriye. Ngewe Masasu wamfasha
abantu bose baza guterana ahangaha bagahinduka, kuko ikibazo si ukubateranya no kubashyira hamwe no kubahinduka bakava mu mico runaka, mu myifatire runaka, bakaba abantu b'Imana, bagasa n'uwo bitiriwe Kristo mu buryo bumwe. Imana ikabaremo umurimo, reka mvugire ijambo wenda, bakaba ingabo za Kristo, bakaba abitanga, batanga n'ubuzima. So mbonye icyo kintu nkabona bose abondagiye batangiye guha abandi ubuzima, usibye bagasanwa, bagatunganywa, bakigishwa, bakaba ingabo zihagaze, rwose natangira guseka. No, abatari abantu gusa baza nk'abafana baterana, baririmba, bishwe n'abahanuzi umuhanda, bashaka utuntu aho gushaka Imana, bari inyuma y'utuntu, mbese bavanga. Ndumva iyo dream yo kubona ubwoko buzima buhagaze bwubaha Imana, simvuga ubwoko bwaho tututwa, ndavuga abantu b'Imana, kandi birashoboka, abagabo n'abagore bera b'Imana. Ndumva nakora ikindi nuko bamaze gusanwa no gutunganizwa Imana ibakoresha guhindura abandi birenze imipaka, bidafite aho bigarukira. Ibyo bikozwe numva naruhuka. That's my dream. Hari akantu komojeho ngo abantu bishwe n'abahanuzi, ku buhanuzi ushobora kuba udutaho? Hari uburyo abantu, ubuhanuzi bukuru ni ijambo ry'Imana, Bibiliya yanditse rwose, nta bushya bazarema n'icyo bazavuga kindi ntabwo kizaba gitandukanye na Bibiliya. Gusa kubera irari ry'abantu, irari ry'amaso n'inyama n'ibindi, bagenda bashaka abantu bababwira ibibatunganiye, bagenda no bagatuma abantu bababwira icyo bazaba ejo, ko bazarongora ejo, bamwe bakabeshwa, abandi bakamburwa, abandi bakagira, abandi bakamuha amafaranga, abandi bakorwa ibyamfura mbi, ariko bazize ya nyota y'irari ryabo, bashaka gushaka Imana uko bikwiriye kwishaka. So ari abababeshya babafatirana mu tuntu tudafunubanutse, hari abagiye kubashaka, bose ni ryarari. Nge ndumva rero abantu ntibigishijwe, kuko ubukristo nuko bumwigishwa, ntibashaka kwiga ngo yicare yige ijambo ry'Imana ari gusobanura neza, ashaka ko bamwigira, bakamubwira utyo umuntu rwose. Ndumva ntacyo bakakubwiye gishya utakabonye mu ijambo ry'Imana, gusa baza gukonfirma. Nemera ko impano iriho, ariko ntabwo izana bishya, iza gushimangira ibyo Imana yanditse mu magambo wenda akugezweho cyangwa utyo. Ariko urabona hari inyota isa no kuraguza bahinduriye mu nzu y'Imana, isa no kuraguza neza, niko kuno bajya kubupfumura, niko gupfumura neza, ariko byitiriwe Yesu gusa. Ubona ari abajya kubaza, ari abababwira, ubona harimo utuntu sinzi. Ubwo buhanuzi wemera bwa nyabwo n'ubuhe? Nuhagarara akaba ari umuntu ushaka Imana, asenga, bigaragara ari mu ijambo ry'Imana, kandi adashakisha mu tunyungu dupfutise aricyo akorera. Ubundi umuhanuzi nyawe nk'uko Bibiliya ivuga yabaga mu nzu y'abami, yahanuraga itorero, yafashaga umubiri wa Kristo kutayoba, yababwiraga biri imbere mu myaka 5-6 kugira ngo bitware ukuntu, yabahanuraga gukiranuka, ntiyabahanuraga kurongorwa, gutunga akamodoka. So hari ibintu biri cheap cyane, ubona biteye n'isoni. Barahanurira inda, biteye isoni, bagahanuriye guhinduka no kureba imbere no kugira akamaro, no kubaho destiny ku mpamvu Imana yabaremeye. Ariko usanga twose ni ishati, ndabona visa Amerika n'igisambo cyayibona. So ndabona visa Amerika, yes ni byiza, ariko visa Amerika n'umujura wa Biryogo yabona visa Amerika. Nimba gukiranuka no kumenya Imana ari amaviza n'amazu no kurongorwa n'ibindi, ndumva ari cheap. Prophecy should go beyond that. Yari kuba ikintu gikomeye cyo gufasha itorero n'abantu b'Imana gufata umurongo w'impamvu bavukiye bariho. Nicyo navuga. Ariko urebye ubuhanuzi ko tubona hanze hari mu bintu kubwira umugore ngo umugabo we amara imyaka 30 barasezeranye n'ibindi byose ku murongo, ngo ntabwo ari we, ngo Imana izamuremera undi, izamwica, iremera undi nzira. Nibihuye na Bibiliya. So hari utuntu twinshi, ariko nanone kuko hari abantu bamugane ngo nanira uguhana ntunanira ukoshya, kuko hari abantu bafite apeti yo kuba baboshya, reka nta kundi twabigenza. Rero wavuga gutyo bakumva ngo urabarwanyije cyangwa se uragize gute, ariko nanone tugomba kuramira intama dushika kuzazibazwa izo dushinzwe. Ariko icyo kintu cyo kuvangikiranya abandi bafite aho ntaho bashinzwe, ntanzo bashinzwe ngo bagishwemo, barazerera. Wowe bifata nk'umuhanuzi?
wowe umuntu w'Imana ubundi la prédication no kuvuga ngo no kumenyesha ibizaza. So umuntu wese uhagaze kuri pulpit akavuga mu izina ry'Uwiteka abavuga ibiriho n'ibizaza, abavuga ibyabaye ibiriho n'ibizaza. So mu iyo position yo kuba ngomba gutangariza abantu b'Imana ikibashakaho ntumuhanuzi rwose mu sense ya nani. Ariko muri iyo function amavuta aruta yandi wambwa nubwo wagira wakora ku byinshi, ariko hari kimwe kiganza, niyo mpamvu banyita intumwa. Nuko umurimo wanjye wibanze ni ugushinga ubwami bw'Imana aho butari, cyangwa gukomeza aho butangiye, no kuhagurutsa abayobozi mu nzu y'Imana no kubashinga kugira ngo umurongo w'Imana ufateho. So niyo murimo wanjye w'imishiki. Reka dusoreze ku kintu kijyanye n'umuziki wa gospel, umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Kuri ubu mubona uhagaze gute mu Rwanda muri rusange? Ikibazo mfite cyangwa se navuga ko hari improvement. Hari igihe ari abacuranzi wabonaga ni dundundu, quality ya music ari hasi in terms of technical speaking. Hari uburyo bafata ibikoresho, hari uburyo babicuranga ukabona rwose yari ya muziki ya accordion ya kera ya vuvu. Ariko ubu ngubu urabona hari improvement. Gusa ikibazo mfite uko abazamuka baririmbye, spiritual quality yabo iracyari very poor. N'abastar bisi bambaye Kristo bamwe, so binteye impungenge, kuko yubona nk'umuririmbyi wa gospel agomba kwambara absolutely nk'uwisi, kwitwara nk'uwisi, no kuvuga rimwe na rimwe nk'uwisi. Usanga ari aho ari gipagani basize gusa Kristo n'amagambo ya Bibiliya. I don't believe in that, ntabwo mbyemera rwose. Cyangwa se ukabona wa mukristo waririmbaga abaye nk'umusitari wundi, ntafatika, ntaragirwa, ntagira ababarizwa mu muhura mu muhanda, gusenga ntasenga mu masengesho, ariko kwiriza ubusa, ari kurya ukabona ni nkaho ari inzererezi. Rero ugasanga harimo na competition yo kuvuga ngo ngiye kuki nimba uriya mushumba avugwa nanjye ngomba kuvuga. So harimo ikintu cya quality ya character ikiri poor. Charisma, impano zirazamuka, ariko imyifatire iri very poor. Baradivorsa, baritwara nabi, barasambana, bashaka kuririmbira Imana, ukabona nkaho imyitwarire kiranukira Imana bitashishikaje kuruta. Simvuze ko ari bose, ariko standard ya spirituality iracyari very very low kuri njyewe. Hari hakwiye guhagarika bya bishoboka imizika nk'imyaka 5 bakabaza bakarerwa, hanyuma bakabarekura, maze bagashininga, bakanyeganyeza isi, ariko batinya Imana mu mitima mu buryo bukomeye. Kuri ubu ngubu abahanga bafite skills ntibafite character inyayo ku benshi, n'abafite character nabo ntibafite skills y'uburirimbi. So umunsi bizahura bizagira boom. Kuri ubu ngubu rwose turihangana tugashinyiriza. Amaze iminsi nganira na bamwe mu baririmbyi bakora izi ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, benshi bagahuriza ku kintu cy'uvuga ngo barawukora, nibyo umuziki wabo uri gutera imbere, ariko ntago bahabwa agaciro bakwiye mu nsengero, mu matorero. Iki kintu urakibona cyangwa ukivugaho iki koko? Sinzi nimba ari agaciro cyangwa se wenda nabo ntibari mu masengero. Agaciro bagaho umuntu bafite. No kuvuga iki? Nimba utarepeta mu rusengero, nimushumba watagutangira ubuhamya avuge ngo uyu n'umwana mu rugo, kandi araragirwa, ararirwa, asoma Bibiliya. Ujye ubona hari abacura, abaririmbyi ubona ahangaha n'ahandi henshi cyane mu Rwanda no mahanga, batangira kuririmba akaperforminga, byarangira nta Bibiliya afite, ntayisoma nk'abandi bakristo, ikindi agasohoka. Ubwo ni nk'abarangiza akazi ke. So service ntimutwaye, ikimutwaye n'iki ni kuba yaza gukora akazi. Ndeye kuba agaciro ni iki? Agaciro umuntu arakihesha. Agaciro no kuvuga ngo uvuze uti ngewe ndi hano, reka mbanze menye y'Imana, mbese ntagira gusa impano, ahubwo ngire nyishimishe mbere yo kugira akamaro. So rero kuvuga ngo ntabaga agaciro, gisimbiza cy'agaciro bashaka, na agaciro k'amafaranga, na agaciro ko guhabwa umunsi baririmba, na agaciro ko guhabwa intebe imbere babita ba reverend apotre chanteur, cyangwa se sinzi babite sinzi bishop. Agaciro ni izina, agaciro na nge numvaga ntabwo agaciro no guhabwa umwanya n'ikibanza
kandi umuntu arakiha y'imyitwarire ivuga hejuru. Reka abantu ntabaza koroheza, ariko Imana izakwempoza mu bantu, nutakwakira ko Imana yakwakiriye. Tukivuga kuri ibi, haravuga ko n'amadini cyangwa amatorero yagakwiye kujya baha ku mafaranga bafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Bamwe nabo batubwiye bati twumva twagakwiye kujya tubona kubyinjira mu nsengero kuko natwe turavuga butumwa bakomeye mu rusengero. Ibyo ntabwo ari icyo ikibazo nge ndumva n'ubundi umuntu akora umwuga ari professional yakwiye kurya imbuto z'umwuga. Dore uburyo bakabikoze. Umaze kuba umukristo mu rusengero ukaba umuririmbyi, umushumba akakubona muri iyo mpano, akabona ko atari umuririmbyi gusa wa amatere ufite umuhamagaro, ukamenya ijambo ry'Imana, ukuzura umwuka wera, ukaba umunyamasengesho kugira ngo niyo mpumeko itaba iy'isi ibe impumeko y'Imana, ukuzura ijambo ry'Imana, then uba minisita nk'abandi. Erega bazabahanuza ejo, biragaragara ko abaririmbyi ba none cyangwa se gutyo ubaye umuririmbyi wavansa neza, uzaba umuhanuzi w'Imana mu buryo bumwe, urahanura mu murimo wawe, uravuga ubutumwa mu murimo wawe. So icyo kibazo rero hari uburyo bazorganiza, bakagira platform y'abaririmbyi mu gihugu, bakagira na senzi ya indi droit d'auteur, sinzi uko mbese hari uburenganzira bw'umuhanzi buhari hanze n'indani. Urusengero nabwo babona ari umuntu ni minisita nk'abantu bakuyashyiraho umushumba ushinzwe ivuga butumwa, umushumba wenda ushinzwe sinzi ko navuga abanyamasengesho, bakamwimika, why not bakamusengera, bakagira ubufasha, akagira salary, agafashwa cyangwa se agaherekezwa ya mirimo ye, bakamufasha guproduza, akabagira nuba ari mu rugo ntabwo yabura gufashwa nibiva mu rugo, ariko adafatika nuwasha kumfasha yamfasha samushanze mu muhanda. Mbwira ababiri bangahe uzi, wowe uzi umushumba waba yatangira ubuhamya ngo uyu ndamufite? Ni bake, ni inzererezi abenshi. Iwawe nabo ufite? Sinshaka kubavuga, barahari. Ariko bafite n'inzererezi. Ariko harabona avuga nturiya n'umwana mu rugo, uriya aricaye, uriya rwose akeneye iki? Icyo mbona ajya mu makonseri amwe namwe, uzi guhagurutsa umuntu nkanjye kujyana muri konseri, erega nuko mba nemeye ko tuhagarara nawe, kandi hari abo twaherekeje, hari abo rwose dufata nk'abantu. Gusa ni icyo kintu cya balance between gutegurwa neza no kuri umurimo ku buryo Imana bishaka, ariko ku amafaranga no bufasha, usibye erega bufasha ni bwinshi, inama, amafaranga, kuhaba, hari support ni mu buryo bwinshi. Nge ndumva rwose bafite right, bari hari cyane akajagari, nta murongo ufitwe ku buryo utegura CD bamana mu proteja kugira ngo wenda batayipirata akakena kandi yavuze ikintu cyamutunga. So hari uburyo bigomba kuba organized hanze buryo amategeko n'indane mu rusengero nk'inzu y'Imana, ariko nanone babanza bafata ikibu. Kuri wowe kuri mu nzu y'Imana kandi akora bya bindi akora wa murimo neza, ubona nta mpamvu nta kibazo kuba yagira n'amafaranga akura muri iryo torero? Cyane rwose, menshi. None se uyu munsi mvuze ngo umuhungu wanjye cyangwa umukobwa wanjye gukora concert, nkabwira abantu mwese uyu munsi tugende dusigira umuhungu wacu, tuhagarare tuhabe, cyangwa umukobwa wacu tukahaba, aya masede muyagure gutya, hari support irutiyo, hari support iri munsi yo, baguhagurukiye abantu ibihumbi bakakuba inyuma kuko umushumba akwemera, bakabona ko umutima w'umushumba muhuye, nanone za mbaraga zose, ubwo ubonye support morale, ubonye financial support, ubonye na future support, ubonye na family support. Nge ndumva rwose nta mpamvu yakarenganye, afite ikimutunze, afite impano rwose wamugani igucira inzira zose. Ndemera ko bishoboka kandi ni ngombwa. Icyo kintu cy'uburirimbyi cyangwa se cyo kuramya no guhimbaza mu rusengero nta cyakirimo rwose, nakazi nk'akandi kahemberwa rwose, nkuko yaba ari umuhanzi solo alone ushaka kugenda akarenga imipaka ya church, nacyo nta cyakirimo, ariko agaherekezwa n'umuryango akomokamo naho avuka, ndavuga itorero kamuherekeza nk'umwana bishimira, ubafite ishema. Uyu munsi urabona abantu bakomeye nka Darlene nuko yahagurutse muri Hillsong, pastor we Brian aramwakira, aramwemera, arampromotinga, isi yose imenya Darlene. So rero ndumva nta Darlene adafite Brian, nanone Brian nawe ntiyakahakana ko hari umurimo wa Darlene ukomeye wateje imbere Hillsong. So dukore gutyo. We haraburi gupromotinga?
ariko icyo banziza rimwe na rimwe bananenga ngo ndatinda ntinze impano zabo, nari nkwiye kunyarutsa vuba, ariko njye nemera ko character yategurwa neza hanyuma impano izaguruka icyarimwe. Hari abantu mu minsi imbere bazashimisha umutima wanjye n'uw'Imana n'uw'iki gihugu n'isi, kuko bazaba bashinze neza mu ijambo ry'Imana, bashinze neza mu myifatire yabo, bazaririmba abarwayi bakire, kuko bazaba barateguwe neza mu ijambo ry'Imana no mu myifatire. Ikibazo nicyo abayumva ari kumutindiye, abenshi umutindiye. Oya, ntabwo mvuga izina ku mpamvu z'akazi, ndabibikiye. Ndagushimiye cyane ku kiganiro duhaye. Urakoze Epa, nduba Imana duhana umugisha. Arakoze cyane. Umutumirwa wacu uyu munsi nk'uko mubyumvise yari Apotre Masasu. Twaganiriye byinshi ku buzima bwe, ndizera ko mumashije kubisobanukirwa ndetse n'umurimo akora wivuga butumwa. Ndabashimiye cyane. Njye nari Epa Ndungutse. Mukomeze mugire ibihe byiza munogerwa n'izindi gahunda Radio Rwanda yabateguriye. Radio Rwanda yabateguriye. Radio Rwanda yabateguriye. Radio Rwanda yabateguriye. Radio Rwanda yabateguriye.